Ndabashimiye mwebwe mudukurikiranye mutangiranye natwe nizere ko muri busozane natwe zo rero hano tugiye kugana ibintu byinshi bitandukanye hari ibintu nshaka kwibutsa Debi nimba byibuka simbizi ariko mutega amatwi amaso mubyumve mwumve ibintu nje ko Je suis un peu plus de temps. No niende matubwire yo kwikunda yo nahe sheri wawe nuhagaze neza sheri fite ikunda sheri numukunzi bitandukanira he umukunzi umukunzi wankunze nkiremwe ari imana umukunzi wanje ni imana nabwo ufite umuko like sheri uramwumva uratangiye kudufera kubafera nurese umukunzi wanje ni urakoze cyane sheri fata n'undi wenda gukunda undi njeze ne wanje sheri ukagira nabakunda oya fita umukunzi nashe ningira simwihakanye kuri kamera oya niba hari okay nabo wavuga ko abwiye ko ari uwanje nanone nabo wavuga ko ufite umukunzi ufite abakunzi kuko turi abafana ba umukunzi wa mbere ni imana abakunzi ba mbere nabizi yes okay ubwo reka tuvuge yuko umukunzi wa mbere ari imana yego imana yadukunda twese yego ariko twatugize ngo ikibazo twaturi kwibaza ufite umukunzi w'umuhungu eh mukundana uraro kuri telefone no kugira ya nakumushe naramugize ariko ntabwo nkimufite kubera byagenze bite bona ngushaka kubyiga byagenze byaranze no shatse tukakwihera mike asa mugane ko big time
Mike twa turavutanze. Bose shuri wa Mike na shuri wa Mike na kino kigarara gukubita. Yeah, the girlfriend. Ah, yewe yewe, mayo mbabare diskuba na yandi kugutanga. Na wese. Ndamakuru arufite. Se buriya mu bantu ba. None se mwanyi byari ko nge mwambajije ngo niki cyambabaje uyu munsi mu gitondo. Nababwiye ko ari ubushyuhe ari izuba. Mwebwe wowe. Aba arukuye kubabazwa nabyo kuko wababajwe n'ubusa. Nge birambabaza cyane. Kubera yuko bikajya ku mutima ariko reka nkubaze ikibazo. Eh oya nanone nanga bijya ku mutima cyane ariko bituma nzana kamuduka binyine agashiha kizu. Bako tabyishimye nyine maze atipe. Ni cye kintu cy'umubiri. Kibyibuha. Kikonja kikananuka. Yego mana yanjye. Cy'umubiri kibyuha kikanya kikananuka. Yego. Ngo wenda nko mwisahima. Ako sa nokubyibuha cyane nokubyimba bwivuga ngo kibyimba kikabyimba. Nina no twebwe tubivuze muri discipline y'abanyarwanda. Nese kubyimba ni kubyibuha. Nyine iyo umutima wababaye urabyimba, sibyo? Urabyimba. Ubwo iyo haje ikintu kigushimisha urabyimba. Yego. Ngo yena yatubwiye ikintu cyakubabaje munsi mu gitondo. Iyo kintu cyambabaje. Nuko hari umuntu twavuganye twamara kuvugana nk'eta ndwara umutwe. Yes, ubwo se umuntu akubwiye gukijura he? Naje, nawe kintu yambwiye, nta kintu na kimwe yambwiye. Uta urwara umutwe gushye gusa kwa kuvugana n'umuntu. Yambwiye kibabaje. Ariko nyine twavuganye tumakimara kuvugana n'umuntu ibintu bita numva nyina amasereri mu mutwe nyine tu. Cyari kugerwa ariko nuko ari kutubira uri kutubeshya kudisha akabanga ubwa kubwira utari kumva. Eh nyine buri burayambiye nabi na wamenye. Cyango nushere wawe mwashwanye. Oya nuko bari kumbwira ngo mama wanjye ararembye. Ah. Niyo mpamvu narunayise ngira amasereri. Birumvikana wowe. Wihangane kwa mama. Wihangane. Nta kibazo. Wa wikintu cyakubabaje, cyaba cyakubabaje uyu munsi niki? Cha, nta na kimwe. Ko uridi kuvanduka mu gitondo tacyameze neza. Eh, nta kibazo na kimwe nageze kwa mu gitondo, ahubwo ndimo gushima Imana yandinze. Ikaze rero abantu bakurikira Big Tanners na none twa turi kubanza kwiganirira twumve ese twinjiye mu kiganiro gute ikiza numvishe nuko muri twese yego mama wa Joyeuse akomeje kurwara ariko nawe Imana iramugeraho amere neza sibyo Joye? Mama angera amera neza kubera Imana. Nage mama Imana ibihari kandi Imana nijya yibeshya mu bintu ikora. Rero uyu munsi tujya gukora ikino kiganiro Joyeuse ejo yabonye Adibi. Nyumva nge nta banga ngira barabizi anamaze kwimenya nimba ari cyo ntakiye urumva oya none nango ari kuvuga ngo nta banga burundu kuko hari ibyo nyine navuga hari icyo biri bwice ariko nyine Joyeuse abona Adibi yabanjambaza se uriya niwe atura muntu kuko ndi gutekereza niba ari we ndumwe koko mana we ambwira stories ababayeho bahura bwa mbere umunsi wa mbere bahura. So, chaka mbanze mbaze Joyeuse. Mbeko ngo bazango uhura na Adibi byagenze gute banzo nyibwire ngiye duhura bwa mbere. Sinzi mpamvu nyine nikunda amacaka kwimenyera utuntu ngira. Umva na bwa mbere wowe ugeze gute? Kujya tujya kwa Adibi. Niyo mpamvu nkubise ikirenge. Eh. Nani nabangangira niyo mpamvu nagombaga kubivuga. Yes. Ariko nyikubise nabishaka nuko nandi kwigira gute. Oya. Urambwiye ngo ako musimubizi ko numuntu aca masire wenda gafata nk'umuntu akamudonde
Shakoje nawe ni murashyiramo makabyankuru. Oya. Nyina nge duhura bwa mbere. Uranaga iyo muye n'umuntu bwa mbere mfataho umwana. Cyane ko nge najya mura n'umuntu bwa mbere ngo duhite tuganire. Kandi twese tuganire. Sinzi mama. Twaganiye hashize nk'iki isa. Cyangwa iminota. Ni iminota. Eh nagufashe nyina ukuri. Ndine. Kuko wewe urabona nta kintu nigeze nza kugusaba ariko reka mbanze nibutse adibi urabyibuka mana ubabarira umbwire na reka tuzitoze adibi uhura na Joseph bwa mbere urabyibuka uri ukukuru naje none se kugiye na Joseph nawe rero uri ukukuru naje kugutira ukayinyima yes ndanga bigeze Je suis un peu plus de temps. Araza nyine tugihura nje mva mu cyumba we arimo arinjira arambira nyine aransinyara urumva arambira ati gurubwire nyine duhuri inyuma anyura mu gikari nyuma yo hagati duhurira nyuma arambira ati sadbi wambabariye eh nabwo yaranza ibintu sorry arambira ati se wambabariye ko mfite ikibazo nkakubwira ndavuga naje nta kibazo nyine mbwira ngo wanije isuti Nukuru kw'Imana reka ubwize ukuri edosa ndabona nta kibazo cyanjye kuryo ushaka kumva ko ari cyadanje cyabaye ahubwo ikintu cyantunguye nuko kaduye bwa mbere umuntu gutiritse n'inkariso nge di ibintu igose gose kimisi ndabyumva nese ngira ubwoba nagize ubwoba nari nyifite cyo gihe ntago nari nyambaye jeste nakoze urayiye none se ngemba barumbwira abantu uramwitegereza kugira ngo urebe yuko isteye yagukwira ese agira ngo ngo reba ngo n'ubwoba bwabinkwesha ambwiye like nanjye nayo nambara nese ugize ubwoba bwiki ubu nje kugutira ikariso bwa mbere nk'uboye ntabwo nyine nawe bitangaje kuko biri weird ariko nango nagira ubwoba bw'iki uhuye n'umuntu bwa mbere ntabwo yigeze abwira mwaramutse gye yanjyanye ku Rwanda arambwira ati wambara ukamfasha kwa misuti adebe oya uribuka ko bwa mbere nazanye na nuzi tanye kutwifatira numuntu nyine wa munyamakuru muvuge eh wa munyamakuru wari wa big yese ntabwo nakwibukaga umenye ko nyine wabinyimukije nimugoroba ariko bwa mbere duhura ntabwo nge nari inkunzi nubu nako byibuka rero byagiye oya umva se umunyamakuru mwazanye ndimo ndamwibuka urumva rero ntabwo namenye ko ari wowe ugarutse nanone okay nagufashe mu shusho nyine ya mbere nyine uko nagusubije urumva nahise ngira ubwoba umuntu aramutse aje akakubwira ngo niza isuti ya mutazanye wakumva ameze gute shareka nkubwire rero nanjye bimera ubwoba nyari umuntu waje kunira umupira ari ubwa mbere duye nanjye ngira ubwoba ariko nagize ubwoba ndawumuhereza mwese kuki wagiye gutira nuzuri yingi impamvu nge naranatashye mbikoramo aka video ndabizi neza aga TikTok muraza kubishyiraho so uraza kugwereza mic uze kugwereza mic akashyira yaravuze ngo nguzi ngo kuno nakotoye ngahantu ngo nagiye kadusubiremo kari aka video ukuntu wagakoze ukuntu nagakoze nagiye mbibwira nyine gumeze muramuzi ni inshuti yanjye ariko si ngombwa mvuga izina ryiwe nanjye namubwira ngo urabizi neza ahantu nagiye ukuntu hari harenze ariko isuti ikancikiraho ese bise ni isuti yagucikiyeho ni ukuri ko imana sinzi uko nimba ntabwo niyumvisha ukuntu Joyeuse nyine yitinya cyangwa se adafiri atitegetse ntabwo ari umukobwa reka nkubwire ku buryo isuti yagucikiraho Joye kira gitondo byibuze niyo mbwira mwaramutse uribuka duhurira aha ngaha byagenze gutya akanyangiza ikibazo
ukuntu wowe winje nyine watekereje ko wenda ndi kukwibuka sibyo ukuntu nyine wabinsabye yabinsabye aziko nyine nkimwibuka gero ntago nari ndimo ndamwibuka ahubwo nagize ubwoba ndanayimwe mabwira umushuti wa bact mubwira ibimbayeho naho ari umwenda ahubwo turi amukobwa yaje nka kisuti kwe twabimenye nyuma yaje muri interview n'ubudasanzwe twese oya ngiye yagucikiye bise ngiye wareka nkubwire ngiye na byari ngombwa kubivuga we byari ngombwa ngiye narabanje adibi mwakamaze nese je nzi ko yansabye ngashaka ko twigana ngo mwibutsanye neza ukuntu mwahuye nuko ngo byaramushimishije nabirenze n'ubundi turi inshuti kuko ngiye nayo mwatse nzi ko ndi umusitari ambi Je ne sais pas si tu es là. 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 Je ne sais pas Yes. Eh, usibye kuba warahuye nawe muri gutirana ako aka kenda kisoko ko mwimbere nyine ubwo ti kujyageza ikindi kintu wabarakundiye ndabanza ngubaze na baratubwiranye ikindi kintu wabarakundiye adibiniki ikindi kintu namukundiye urabizi sinjya nangana kintu namukundiye nuko nagiyeyo angiye gukora interview nanone aga mugiye nyitegereje akaba ncurangira indirimbo za Juno. Subyibuka ni ibyo ngibyo rwose buri umuntu unyubahira uko ndirumva agarutse nahise menya ko ari Joyeuse ejo edberambiye cyane bihanganye nawe ntabanganye urumva ati biarambiye ngo ngiri ko se mana ngo Joyeuse guse ko byanyamye kunda Juno Kuwe ya bichi se. Ijo tuko tuko cha chigani, rojine jo tuko gani. Tuko ni bjanja, bjanja kuna drum bjanja. Omo si mutora njira, na ndimo damu testing. Koko ga playing, ga sanga songs o sarazis. No, no feelings, zawa fite dero avoka. Na ubi ba, ina ara feeling, gawo kajira ngoni. Na mando kujanga ni kumbesh, orumba. No, no damu ge, na na kumbesh ni ubi. Damu kumbesh, damu gati. Warubizi ko wese na Juno batandukanye twari turi mu manda dumerekeje umva tabaza sakuza je wanzi ko nange yibuze yarambiye ngo byaramabaje kubatandukana yararize byanyabye oya bwa yarasaze mu muhanda ntago icyo gihe ubwo ari icyo gihe nangwa yarasakuje atabaza mwe atandi bi urukumbe je ati binyereke ndamubwira Juno ye nyine nibyo marasaze bisere nuko nasaze cyangwa nikije nyine yumvaga batandukanye ari ubwiye kuba umugore we wundi wa kabiri Asele katuvugisha kuri ngungu Juno ashaka kukubwira ati Joyeuse ibikino bikinca kaje dukundana nge nawe muri seri. Ubuse ngamuza nabimbwire se mimuza nabimbwire rwose. Nyine hari ikintu mu cyegeze atanga manifestation basinzwe kubyita nyine ngo kwiyaturiraho ibintu byiza nyine ngo ibikino. Nareka tubyite kandi byirimo. Umva. Ukuri ku Imana none nabageze mu ijuru ntazasokamo. Ndabizi Juno bibaye ngombwa twazatandukanwa n'urupfu kandi nabwo twapfa tukagomeza tukaba akantu bagakatemo bakamwereka mpaka kabonye ntangize ngo bagakatemo bakavane oya bagakatemo bagasakaza neza yarandi ziko ejo turi gushaka background ya hano hano inyuma Nara mama je sais joyeux. Kireme indirimbo yawe cyangwa kireme background iri nyuma ya camera. Inyina hano kuri nombolo, kuri screen ituri gukora. Nara se cyame indirimbo y'ejo cyame yawe. Yambwiye ngo cyame y'ejo. Nara tukana uri umuha. Radio sari kabwira wete. Nya cyakubukira cyuko nakunda ruza cyane. Oya, uya ramukunda. Ndimo ndaguhereza urugero rwa mbere bwa kabira yankoni izina ry'Imana. Je Joyeuse akunda Juno. Ntabwo ari planka uko namubonye niko bimeze.
nanze kari planka bere tarahuza ariko naje gusanga rwose ariko ateye nyine Juno we ahubwo ajya akora sinyari y'abantu biwe agiruka bigenza wowe ubona Joyce bwa mbere n'icyo kintu mukunze kuba ari sanzura abagisha kuri yes man akunda abantu nyine nta ni wa muntu urumva bwa mbere mushaka guhura nyine wenda mukicara nga atarakwisanura wenda cyangwa utari wamusuhuza nyine kwa kunduta nawe mu busanzwe yutaziranye n'umuntu ntago uhita umwisanzuraho ariko Joyce ikintu nabonye nyine aratuza ariko iyo mwamenyanye nukuri kw'Imana umva umwana mwiza cyane Joyce mubwira ikintu cyakintu ambwiye ngo cyatumye umwanga ngo ikintu kizagira muri iyi minsi ikintu nari nsi ase undi wagiye mumbarize njye kintu gicanye umati bibaza DB umumbarize yagiye yewe ikintu kiri gutuma mwanga muri iyi minsi mana ntago uri kuduha imiziki ibiganiro mana do nukuri kw'Imana nta kintu na kimwe uri kuduha ntose ubu nimba utari kukunshimisha bantu nshimishe nk'abantu basi reka mureke nuko utabonye interview ushize twakoze Radio Sandiuka susi ni yo twakoze rangiye iri nundi muri Big Town ubwo menuka ngana rindwa nyine ubushize narindwa nye nameze neza nyine biba ngombwa ko nahaba urumva nyine nabwo nari meze neza ariko iyo interview nyine nabisobanuye abantu benshi kuba barabimbazaga nyine mu message Instagram ahantu hose urumva kuba inyangira cyangwa kubimbaza ntacyo bitwaye oya nago nukuri nago Imana imbabarire nuko nyine buriya nago nakwanze nyine ni ku munwa wose oya ukomeza kuri kandi indirimbo zangira azizi ukomeze ahubwo irandirimbo harya na amavuta ra yego na amavuta yego nagira soka ariko nabwira soka amavuta nagira soka iba mu wari kuyumva wari kuyumva Miss Today narinzi ngo yasohotse no se yandirimbo yindi naho nahoze nekereza ni iyi na sa amavuta ni iki urashaka icyo ushaka kakuririmbira nahoze ubwo nimba ari itarasohoka arandirimbira gute ntago rega duguduku wende okay none reka mbere reka ngenge kuba judge w'iki kiganiro mu mezi akanyunda urukiko rw'umunsi rwanzuye yuko Adibi agiye kuririmbira Joyeuse na Joyeuse akaririmbira Adibi twagiye ninde utangira Adibi tu Adibi tangira wacyo tukaririmbana icyo muhitamo nta kibazo Adi turaririmbiye ndirimbo turimo turirimba se turirimba k'Imana ka gospel reka nkwereke ndirimbo nziza gospel ushaka kutazizi kandi ngenda senga cyane Uravuze se ngo Joyeuse nanga senga cyane ndabyumva we ahubwo ashobora kuba azi zitandukanye n'izo nzu urumva wenda mu musanzu rwose ko ndumura peri ariko twagerageza uzi ndirimbo bita ngo humura mwana wanjye yiririmbe ni numva nyizi nanjye ndaririmba ubwo ninsanga na Yesu ubwo ndaririmba ntabwo yizi kuko wakabaye wayemenye ahubwo mbwira akantu ka trendide k'Imana tugafatanye nacyo hari akarimbo kavuga ninge wawundi wahoraga imbere yawe nuzuye amarira ngarutse ngushima rezi wowe wankuye w'isoni mwumvishe gusenga kwanjye mu gihe gikwiriye Yose kuri kundeba komeza. Nanjye nago mba nzizi neza njye mba nziza bagatanga. Akazi nawe kuririmba iyawe rero. Kuko iyo yarambaje yamamaye njye mba nziza bagatanga. Rero mu Katolika. Yes. Mubona sibibagaragara ko mba nabashaka. Nabonye, nanga nayibonye. Uva ikibazo cyanjye hano gitere rero. Jewe dirimba aruto. Bankereye umuntu urimba soprano tugafatanya ntabwo se ubudifata he nta kibazo abantu bari kutureba uririmba soprano araba ari kugufasha ariko se wowe ubwo nta nubwo wanadufasha soprano ni ibiki aruta ni ibiki soprano sajya soprano si ukujya hejuru ra cyangwa ni ukujya hejuru soprano ni aruto hasi no kujya hasi tena hasi hanyuma aririmba ubwo ni ukuririmba arusura
Arutono kuririmba ureba hasi. Ureba hasi. Soprano hejuru. Basubiye muri abagurya. Nazubwo nimba ro kujya hejuru. Ni nahandi n'ukujya hasi. Eh twagiye rero ubwo narimba ndi kureba he. Hejuru. Uraririmba iyihe soprano. Genda aririmba bass. Baze yo ntukugomeza ukareba gutya. Nibyo. Baretse baririmbisha amaso. Ko numva amaso ari yari gukora. Umunwa. None se ko amaso ari yari gukora. Umunwa ni buri burebe se. Umva se reka nkwereke. Nyine nsabe umunsi umwe tuza na wenda na ba Vestina na ba Dorcas tuzafatanya. Okay, nta kibazo ubwo nzi. Wenda nakuririmba. Urumbwiye amavuta. Okay, amavuta yashiremo. Se kuki wi wayise amavuta, wayise papa amavuta. Papa amavuta nende. Nyine ni indirimbo bita amavuta cyonyine. Eh. Okay. Twango tugiye nare. Niba yishishura. Ariko rari bi uzayirimba wese kikigare kizaba gihari. Eh. Umbe none lyrics. Indashaka amavuta. Weyi, indashaka amavuta. Day amavuta mvuga no gutwika umuziki apana gukinwa kuko natanzaga piki ndashaka ko umuziki usivugira uti pipi mukoro gusigahigamira nkajya mbere amavuta mvuga no gukora nka machine apana kurangana gukinwa watanze sin umbanga uzabasa ni mugoro bube da ukomeze nk'umurikirwa na rubanda reka reka bi people ze bitsirwe tubabera mu muziki dutsinde du forcing ku muziki tuzaba na tiro tureye kumurikirwa n'amatara ya rubanda nidu kore dukore tutaryama dufatane runa natwe simikandra munda we mukorogo ni bad garagara nka kamaske kaguhisha gatoya kaguhisha azagaragara uri muri video uri kubyina gute iyi ndirimbo irimo isomo irihe somo irimo isomo irihe somo mushemeye somo sig harya arashaka amavuta atari mikorogo eh ashaka amavuta atari mikorogo ashaka amavuta atari mikorogo Nimi cyanimu mu mukorogo ashaka amavuta atari mikorogo okay nyine nyine urumva amavuta mvuga no gutwika nka machine apana kurangara ngo kimwe watanze sinza kumanga uzabasane ni mugoro wowe dank kumeze nk'umurikirwa na rubanda reka reka bi people ze bitsingwe tubabera mu muziki dutsinde du forcinge ku muziki tuzaba natural tureke kumurikirwa n'amatara ya rubanda nidukore dukore tutaryama dufata n'uruna natwe simikandra munda ni gute umuntu amurikirwa n'amatara ya rubanda nyine ni ko bisobanukirwa gute like kwa kumva ya like song none se atanjye nkumvira sorry ariko joyeze joye nyine dufitanye beef nyine wumva yumvira nge joyeze joyeze arimo aranmereza ibikuta buri gihe nge dufitanye beef nyine nawe oya wituza komeza adi musobanurire urumva amavuta ya rubanda navugaga ari ukuntu ukora nk'indirimbo ukabutari proud yayo cyangwa aho gukora cyane ngo wandike lyrics zirenze kugira ngo abanyarwanda bagukurikirane bagukunde wenda ugashaka ikofi ukajya kuri radio ugatanga amafaranga kugira ngo indirimbo zawe zikinwe none nge ndashaka amavuta ari natural apana mukorogo nzisiga nkaka mu gitondo nimugoroba nasohokara kuko aya mafaranga arashira ariko impano ntabwo biragoye nawe niyo ushaka Yes, nanjye niyo nshaka ari kurumva umuntu. Nge na debit twatangiye kuyabona. Mwatangiye kuyabona? Sibyo ra. Nose mwamayo. Inyuma y'ikiganiro turagura. Oya ni mumere nge. Nuko gusaba. Ejo yaza nyigishije somo. Nibuka wa muntu ari gukoresha ikiganiro katamubwira ati yamerereza kuri kamera, nanjye muyamere kuri kamera. Eh, amafaranga. Oya no Imana ibiguye mu izina rya Yesu. Ni kandi ari wende kubyaka kuki kubyaka Imana si Imana ni ngenjatse wewe na Dudu. Oya twebwe Imana iba yaraduhaye byacu. Nawe kandi. Nose nango wasanyuza mugenzi wawe. Subwo byakundara. Nasanga tuyishije tuzamo ibyo kurya. Baranyimye reka ni sayo ariko ya Big Tanner baraza kunyihera. Nta kibazo. Harya hari bura hari ikintu naba nibagiwera. Ase ubundi ko twavuze ko tujye kuganira nkaba mbura ndimo ndababaza byabaye interview. Nta kibazo byose. Kibazo cyari. Kihe.
Je ne sais pas si tu as dit que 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 tu as d
ni ukuvuga ngo rero iyo ndirimbo nziza cyane nayishikariza abantu kuyumva bakayireba kubera ko irimo message nziza nyine ni ubutumwa bwiza muri rusange nta muntu yaba buri wese yayisangamo cyane cyane urubyiruko ko nitwe abantu tujyana n'iterambere kandi uko iterambere ryiyongera tugenda twisanga mu zindi ntera nyine zigiye zitandukanye rero ndasaba ko twagira ubwenge tugakunda abantu natwe tukikunda ubwacu kugira ngo nyine indirimbo izatugirire akamaro indirimbo ukiri urubyiruko rero kwamagana ibiyobyabwenge. Ok, bihise bituma nshaka kubabaza ikibazo. Ok. Ok, Adibi, mu buzima busanzwe ukunda kwibaza iki? Kwibaza iki? Nk'iyo uri kwibaza ni urugero nyine nk'uko waririmbye indirimbo kwibaza nk'iyo nyine uri kwibaza nyine ku bintu bitandukanye ni ikihe kintu ukunda nyine kwibaza? Nibaza nk'igihe buzacya naramutse nyine nkabona urwego nashaka kugeraho ari rwo ndimo uwo mwanya byakunze nyine nageze ku byifuzo byanjye cyane ko nkunda gufasha abantu nkunda kubona mbaye ndi nk'umukire nahera kuri rubanda rugufi nkaba umusanzu nkabafasha nkabitaho nkunda abantu igihe rero ndimo kubyibaza mba numva ntibikunda kwibaza kwanjye bizaba birangiye. Ok, Imana izabiguhe mu izina rya Yesu kuko nujya nibigera icyo gihe hari ibindi uzaba wibaza birenze ibyo wowe ikigomba ari ikintu cyiza cyangwa ikibi? Oya, niwibaza ikibi. Sinibaza ikibi, ikintu cyiza njya nibaza. Njya nibaza umunsi, urabona ndi muri kariyeri y'umunyamakuru, sibyo? Njya nibaza umunsi nakoze nk'inkuru ku buzima bw'umuntu bugahinduka kubera iyo nkuru nakoze. Ukuntu bizaba bimeze nyine. Ya, kuko ari nk'umuntu ubona ukabona ubuzima bwe bwahindutse kandi binagaragara kubera umunyamakuru runaka. Ariko buzahinduka kubera wanyishyuriye tike. Mike, tugeze kuri Mike nubwo uri inyuma ya kamera. Nawe wakoze by the way. Nigo. Nawe reka tukikubaze. Wowe kubera icyo ukunda kwibaza. Nawe watubwiye ngo ucuruza amasutiye y'ibimuntu. Rata twibwirire Mike. Ukunda kwibaza iki wowe? Ariko niko bavuze ngo ikintu cyiza ngo apana ikintu kibi. Ase wa mugani iki mutumye umutwe wanjye ushanga mu bimba ariko bimba nzanga sinjeze. Ubona nyine mfite amafaranga amafaranga. Menshi nawe wena shaka kuza kwibaza amafaranga nyo. Nuko yahari. Kandi sigo ari kubaza ati amafaranga nyakoresha iki? Nyakoresha. Kandi nzanye nicana ngo mfite amafaranga. Mu mutwe nta n'ikintu ufite cyo kuyakoresha, ndutuyishyira kuri konti kanibagirwa. Nacyoka nanjye ubwo buzima nango nabwa. Imana ibiguhe mu izina rya Yesu. Biduhe twese. Nanjye. N'abari kudabekta n'ubose. Reka nanjye nababajije nanjye reka nibaze. Nawe ibaze. Niki kintu ugiye kunda gutekereza? Ngiye ikintu njya nkunda gutekereza no kwibaza. Igenza ariko nyine mbibona mu maso. Igenza abyuka nkasanga umuryango wanjye uri mu nzu nziza. Ndavuga mama wanjye na papa wanjye na basaza wanjye na barumuna banjye na bakuru banjye. Nanjye mfite abana n'umugabo turi mu nzu nziza. Umugabo Juno neza. Nyine ahantu hasa neza nawe urabyumva. Nyine urabyumva ko umugabo nashaka ari Juno. Wari we wese ubu turi ahantu hasa neza nari. So ni ibyo ngibyo nashakaga kubaza Adibi bihise bituma mbarizaho n'abandi ari abari inyuma ya kamera ari abari imbere ya kamera. Nibyo nashakaga kubabaza. Murakoze bakunzi ba Big Town TV, reka mbibutse ko tubakunda cyane. Murakoze cyane, murakoze cyane Joyeuse, urakoze kongera kugaruka mu kiganiro cyacu. Namwe murakoze. Urakoze nawe Adibi, urakoze kwitabira ubutumire bwacu. Nanjye ndabashimiye cyane, twari tumaze iminsi duherukanye cyane, dukumburanye cyane kubera igihe nari maze ntahari, ariko nyine ndifuza kugaruka kandi n'abafana banjye ndacyabategereje, ndacyabakunda, nk'uko banyitagaho nanjye ndacyabatekereza, ubuzima bube hafi, abanguze, ndatewe n'impamvu nababwiza uburwayi, ariko aka kanya nagarutse kandi ndashaka gukora cyane. Nari ifite plan, usibye n'irandirimba yagiye gusohoka, nari ifite album
nari maze imisitaje nyine nararwara nandi ndategura iri hafi rero kugira ngo igere ku musozo mukomeze nyine mwitegereze kuba nkunda n'abashyigikira bakunda cyane. Thank you. Ikintu cy'anyuma na nyuma tutadusoza no burundu ndagira ngo umugiye hari umuntu ushaka kukuvugisha cyangwa inkunga ashaka kuguhereza watubwira nimero yawe ukoresha no nta kibazo na Joyce nawe tutaza tubwira nimero yiwe. Yes. Kubera ko nyine n'ubundi nabonye muri comment namba nakoreshaga yarahindutse hari impamvu nyine byabaye ngombwa irahinduka musanga kuri Instagram wayandika inshuro nyinshi nagiye bimeze bite ariko ni ukuvuga ngo ubungubu nimero ndi gukoresha ni 09962526657. Nyine abantu bakugera bagukene cyangwa wagiye ikintu bari abanyandika kuri Instagram cyane bayimbaza nibo ndimo ndabwira. Yego. Joyeuse nawe. Okay, nge ndabwira abantu muri rusange abantu bakeneye nimero yanjye nyine nimero yanjye ni 09910272837. Yes. Cyangwa se babana baba bashaka ibiganiro kuri Joyeuse TV show ni karibu mumamagare muze. Nanjye byanjye kuvuga ari abantu bambwiye ngo ntabwo jya babasha kugira kwandika muri comment cyangwa ngo babasha kumenya Instagram cyane n'abantu badakoresha Instagram nkanjye na Facebook sinyikoresha. Uri kureba iki kiganiro cya Big Town ukaba wifuze ko twazaganira hano waba ufite impano ushaka kwerekana ushaka kutwisura twiganirira ushaka kwisekeza abanyarwanda wanyandikiye kuri WhatsApp yangeze 086-6-6-6-8-8. Mwakoze kuza mu kiganiro cy'uyu munsi. Nawe ndabashimira nkusaba kongera kora subscribe utarayikoze uje uyu munsi nawe arayikoze ndagushimira ukore like share comment ibyo wakunze ibyo utakunze please tubwire niba cyo duhindura kidugihindure ego ako nange mujye kwa Joyeuse TV show munkorere subscribe ishyire kwamamaza nyishyire kwamamariza mu kiganiro cyanjye. I'm joking. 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 Nuko murakoze ikiganiro cyacu kirangiriye ahangaha ariko nakagaruka ni buri munsi kuri Big Town TV duhora tubahereza ibishyashya ibigezweho nta bintu by'amatiku ibintu byo kuruhura mu bwonko. I'm your girl Adiosa, iyi ari Big Town TV, Mike kuri kamera, ciao.